Tubahaye ikaze kuri Gi Sport hano turi ku kibuga mpuzamahanga cya Kigali I Kanombe aho twaje kwakira ikipe ya Pyramids igomba gukina ikipe ya APRFC mu ijunjura rya kabiri rya CAF Champions League nyibivuga neza cyane rwose ku isaha ndabona ari ku isaha isa moya ikipe ya Pyramids irahageze urayibona rwose aho ngaho abasore b'inkorokoro niko nabivuga ubona ko kundeshyo rwose n'imbaraga z'umubiri barimo neza cyane ni ikipe bigaragara ko ifite amafaranga kuko BC yabo ya hano batijwe mu Rwanda bayibrandinze ndetse yaje n'indege yayo urumva ko ni ikipe ifite mikoro ihagaze neza imeze neza cyane ifite umutoza w'umunya Portugal amakuru yo twabashije kumenya nuko bita Fisto Karara Mayere rutayizamo wa umunye Kongo wahoze mu ikipe ya Yanga ufite n'abafana benshi mu Rwanda we yarayahageze rwose baje bamusanga kuko Kongo ubwo ari gukina imikino yo gushaka tike igikombe cy'Afrika we yahisafatiraho ahitaza n'abandi bose baraza umutoza yanze kutuvugisha ariko ku makuru araho ngaho mu amuganiro off mic cyangwa se nyuma ya mikoro bavuga ko boni ikipe biteguye mu gihe twari turi kubaha bya tubatera ubwato bwa TPR ni ikipe ikaze cyane mwitonde batubwiye ati natwe 11 bacu babanzamo nabakinnyi mpuzamahanga kandi babanza mu ikipe yabo y'ibihugu ubwo rero naho ku cyumweru kuri stade regionale cyangwa se Kigali Pre Stadium duhura tureba uko aya makipe abiri haba Pyramids yo mu Misiri na APR Nyamukandagira mu kibuga cy'Karasimitutu bizaba byesura